nizere ko mumeze neza aho muri muce zigiye zitandukanye, nanjye meze neza. Iminsi myinshi natangiye mbabwira ngo umwaka mushya, twaherukanaga umwaka ushize mbere ya Noheli. Ni ukuri hashize igihe kinini ntagaragara imbere yanyu, ariko ubu naje wese tugiye kujya tubana. Nari narabuze kumara hafi ukwezi n'igice ntafite ikintu ndi kubaha, ntabwo rwose nari nishimye, ariko ndashima Imana ko nagarutse. Njyewe rwose navuga ko aribwo ndi gutangira umwaka, ariko ndashima Imana ko mpumeka. Ukwezi kwa mbere ntabwo kwambereye ukwezi kwiza, kwambereye ukwezi kubi pe, ariko ndashima Imana ko tumeze neza. Nararwaye ndwaza abana, ntabwo byari byoroshye. Njyewe rwose nk'umwaka nawutangiriye mu bitaro, saa sita z'ijoro zansanze mu bitaro, ariko mbwira Imana ati no kuba turi guhumeka ni imigambi yawe, sibyo? Tujye dushima muri no byiza. Nubwo umwaka unsanze mu bitaro ndwaje umwana, ariko nibura turi guhumeka, tumeze neza, hari icyizere ko dushobora gukira. Kandi koko twarakize, umwana baramuvura turataha, nubwo bitabaye byiza cyane nyuma yarakize. Hashize nk'iminsi 4 rwose cyangwa 3 twagize virusi urugo rwose. Ngiye kubasobanurira virusi twari twaranduye. Ino virusi nuyumva wayiyumvaho, wayumva ku mwana wawe, uzihutire kujya kwa muganga kuko ntabwo bizaba ari ibintu byoroshye. Mbere rero kugira icyo nyivugaho, bambwiye ko ari virusi inconnue. Ni virusi inconnue kubera ko ngo nta muntu wigeze ayemeza, wenda ngo babe bayita izina, bavuge ko ari virusi yitwa izina runaka. So iyi virusi rero bambwiye ko cyane ifata abana bari mu magarderi. Muri iyi minsi abantu dufite abana bajya mu magarderi, murahita mubyumva ko haba harimo utuvirisi twinshi tugiye dutandukanye. Ngira ngo mbwire ababyeyi mufite abana mu magarderi, zifite abantu muri hano muri Canada, be careful. Umwana nataha umukarabye intoki, hanyuma tubahe vitamine zose zishoboka muri ubu bukonje, vitamine D n'izindi vitamine zose bagomba gufata muri ubu bukonje. Tubafubike neza, hanyuma tubarinde kwegera impinja cyangwa se utubebe duto, abanovone bakiva muri garderi. Bambwiye ko nibura iminota 30 kugera ku isaha aribwo yakagombye kwegera umwana mutoya mu gihe akiva muri garderi, kuko muri garderi haba utuntu tw'uturwara twinshi. So twararwaye rero, bitangira ari grippe. Ni ukuvuga ngo umwana wanjye w'imyaka 2 yagize grippe, ajya muri garderi. Ngira ngo ni ibintu bisanzwe kubera ko tuba dufite ubukonje bwinshi hano. Mukora amatwetema asanzwe nk'uko umubyeyi nyine ashobora gufasha umwana ufite grippe. Bukeye njyewe n'umubebe muto natwe turafatwa, tukavuga yatwanduje kameme, turirwana, twumva ni ibintu bisanzwe. Hanyuma twara grippe iminsi 2, 3, ubona ari ibintu bisanzwe. Ajya no muri garderi rwose agataha. Nyuma yaho turwara inkorora, umwe agakorora agakorora, hahandi ntabwo ari inkorora yoroheje, yari navuga ko ari inkorora ikomeye, strong, handi ukorora ukumva mu gatuza ntabwo bimeze neza. Abana bo noneho barakororaga bakarira, bakanga mama safemari, bagakorora cyane. So inkorora, grippe tujyana ibintu bisanzwe. Bukeye hashize n'iminsi nanone 2, 3 batangira kugira umuriro. Abantu muri Canada rero murabizi, hano umuriro ni ibintu bisanzwe kubera amakirima mbaha Tylenol. Ubwo nanjye niko ndi kugira umuriro, ndavuga banyanduje kameme. Tugira umuriro, dufata Tylenol, ndavuga se mbajyane kwa muganga. Ariko nibuka ko hano iyo ugiye kwa muganga rwose umuriro utaramara iminsi 3 ni ugufata Tylenol, bagukorera examen nyuma y'iminsi 3 ufite umuriro. Ndavuga sinirwa njya kwa muganga ko n'ubundi iyo umuntu arwaza abana cyane, ubuze ukuntu bigenda, ubuze ukuntu abana barwara, ubuze ukuntu nyine umuntu yanagize umuriro, uba ugomba kumuha Tylenol, hanyuma birashira. Abana kenshi bararwaragurika, umuriro ni ibintu bisanzwe ku bana, surtout umwanjye ufite abana batoya bari kumera amenyo. Akenshi uba wibwira ko ari izo mpamvu zigiye zitandukanye.
ababyeyi barabyumva. Hanyuma baha Tylenol, nanjye mfata Tylenol, ariko ntangira kugira dute nkavuga se umuriro iyo hajemo ikintu cy'umuriro ntabwo ari ibintu byoroshye, noneho nanjye mbaye kontamine ndafashwe, numva ntabwo ari ibintu bisanzwe, ariko ndavuga reka mbanze nyegereze 3 jours, n'ubu utarashira tuzajya kwa muganga. Iyo minsi 3 itarashira rero habayemo ibintu bikomeye, turarya, warya ukavomisa ibyo wariye n'amazi, nta na 5 minutes zirashira mbona ibintu ntabwo bimeze neza. Ijoro rya kabiri rero habura umunsi umwe mvuga ati iminsi 3 yuzure turahumeka, tugahumeka nabi, numva ndi guhumeka nkategwa, nkabona abana bari guhumeka nabi, nkavuga ariko buriya wenda ni amagripe ari kudufunga, nkaboza amazuru, murabizi ya matretema bakora mu mazuru kugira ngo abana bazibuke. Urabizi iyo umwana arwaye gripe surtout ko aba atazi kumusha, ashobora gufungana, nkagira ngo wenda nibyo biri kubatera guhumeka nabi, ariko muri iryo joro mbakora amatretema wapi, mbona nta kiri guhinduka. Ndavuga rero ibintu biri serieux, kambyuke njya kwa muganga. Tujya kwa muganga, ubwo nanjye nacitse intege, nta nubwo nashoboraga nibura no kuvuga, nashatse umuntu twakompanya aratujyana. Tugezeyo ubwo nyine tujya muri consultation, tuvuga ko turwaye, abana babarebye bavuga ati ahubwo se bino bintu byatangiye ryari? Ndabasobanurira kuko urumva ikibazo cyari gihari kinini ni uburyo bwo guhumeka, byabaga ari ugupusa, ukabona abana bari gupusa umwuka. Hanyuma aravuga ati rero ntabwo turi bubarekure, abana ntabwo bameze neza tayari. Urabizi abantu muri Canada muri urgence, buriya urgence nayo tujyamo ibifite nanone ahandi navuga ngo ni urgence utiriwe utegereza. Ubwo bahita badukubita muri urgence, abana barabapompa, babaha imyuka, mbona ndavuga ati noneho bya bintu nari nagize ibintu byoroshye ni uku nguku bimeze. Badukorera amatretema, ubwo niko turi gufata Tylenol, noneho igitangaje bakora ama examen yose ashoboka, babura indwara, abana barahumeka nabi. Ubwo ntabwo turi kurya, abana ntibari konka, nanjye nta mbaraga mfite, papa wabo ntawe uhari, ngomba kubitaho, ngomba kubashakira icyo kurya, numva birancanze neza, ariko ndabareka ntihangane ndeke gukura papa wabo mu kazi, mbanze ndwane nabo, wenda iminsi 2 biraba byashize. Turaramo ijoro rya mbere, rya kabiri mbona nta kiri guhinduka, ngira papa ati rero akazi kagato kaza. Hanyuma araza aradufasha, bakora ama examen, abadokiteri bagasimburana. Abantu muri Canada murabizi iyo babonye akantu kadasanzwe, surtout noneho nk'uko twari dufashwe turi umuryango wose, bagombaga kumenya impamvu ibiteye. Hanyuma baduha imiti kugira wenda barebe ko hari ibintu biri toxique twaba twariye, indwara irabura neza burundu. Ariko rero iyo urwaje abana wowe uhita uba muzima, urakira. Njye nahise nsa nk'ubaye muzima, atari ukuvuga ngo nakize, ariko ugomba kugira imbaraga kuko abana bagomba koga, bagomba kurya, umutoya agomba konka, kandi nawe urarwaye, ariko nta kundi nagombaga kubigenza. Hanyuma ndwana nabyo, duhangana nabyo. Hanyuma guhumeka nabi kubera ku mapompe, imiti bisa nkaho bigabanyutse ko ntibyashira. Avuga ati rero izi ni virus, badusobanura ko ari virus ziba mu magarderie, peut-être ko ari umwana wacu wayituzanye, kuko bambwiye ko abantu benshi bakunda kuzigira baba bafite abana bari mu magarderie. Bambwira ko harimo amavirisi menshi agiye atandukanye abana bagenda bakora mu magarderie. Be careful, peut-être ko ari wowe wayituzaniye, kuko batubwiye ko bishoboka ko ari wowe waba wayizanye, cyangwa se natwe tukaba twarayikuye ahandi. Kandi ikindi kintu batubwiye ko iyo bitinze umwana agakomeza agahumeka nabi, ari igihe byangiza ibihaha, cyangwa se akahura ku mapompe nk'umuntu urwaye amasinezite cyangwa asima. Ko barambwiye ngo yaratangiye kugira virusi ya asima kubera guhumeka nabi apusa. Urumva iyo nkomeza gutinda bagakomeza guhumeka, ibihaha byari kwangirika. Ariko ndashima Imana ko twagiye kare,
badukora amatraitement ariko ikindi babuze indwara nyine barashakisha babura indwara abadogiteri bagasimburana nkavuga rero bashobora kuba hari ikintu kitagenda bari kumpisha ariko baza kumbwira ko ari virus nkoni twanduye kuko nta ndwara n'imwe twari dufite ariko bakabona dufite umuriro turi kuvomisa turi guhumeka nabi bayoberwa uko byagenze ariko badukora amatraitement baratubwira rero ntabwo ino virus itikira burundu gusa turi bubarekure nibura tubona abana bari kuri ritme idakabije nuko babapompaga ya myuka abantu barwara amasima barabizi amatraitement babakorera iyo bagize amakrize ari grave hanyuma turoroherwa turataha njya mu byo kondora abana ubwo nanjye niko ndwaye ariko iyo warwaje abana urakira byo kondora abana urumva abana be barananutse kumara iminsi iyo hafi 2 semaines zirenga utarya utagira ute ntabwo ari ibintu biba byoroshye dufata agahe turakira ubu tumeze neza nyaboneka niwumva ibyo bimenyetso ku mwana wawe uzahita umujyana kwa muganga kugira ngo atazagira icyo kibazo cyo kwitakurizamo kugira asima ubuzima bwe bwose nagarutse tugiye kujya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye duhana ibitekerezo mbwira ibyo dushaka kuganira twaguke ari mu bitekerereze ari mu mikorere byose tugiye kwaguka nimuzongera kumbura ntaho nari naraburiye rero navuga sinazi imbere ya kamera juste gupretendinga ahangaha ngomba kujya nza meze neza nishimye kugira ngo turusheho kuganira kandi tuganire neza so mumbabarire rero nuko byagenze ariko turashima Imana tumeze neza twarakize imbaraga ni zose turi kurya turi kugenda ubuzima bwagarutse twasubiye muri activite zitandukanye ubu rero ngiye kujya mbaha ibiganiro bigiye bitandukanye tugiye kugaruka mbafitiye ibintu byinshi nubwo nari ndwaye ariko namwe nabatekerezagaho Imana ibahe umugisha nari mbakumbuye cyane kandi namwe aho muri nizeye ko mwari munkumbuye umwaka mushya muhire nanone 2025 uzababere mwiza n'abawutangiye nabi bose ndabihanganisha kandi mukomere Imana ibiri kumwe natwe bye